ushize muri episode ya 8 tukumvise uko byagenze nyuma y'uko Emery na Devota basanzwe bakoze umushinga bakunze ari neza. Twimvye ukuntu Devota muri umuntu we yamushwishikurije kuri aho yamubwiye ko batagikeneye ubufasha bwe muri uwo mushinga, ndetse Devota navuga ko umushinga batanze akayabo bagomba kureka ngo kuko wakozwe n'uwo batavuga rumwe. Nubwo Devota yabwiye nabi Ineza we yashimishijwe n'uko basi yongeye gukubita ijisho wahoze ari umugabo we ubwo ndavuga Emery. Mu by'ukuri gucikwa n'igice na kimwe cy'iyi nkuru ni ukunyagweza gahera. Nawe wacitswe n'igice na kimwe, nagushishikariza kujya kuri YouTube ukandikamo ijambo nyumva, aho urahasanga ibice byose biyatambutse by'iyi nkuru. Aragenda ariko ntirugenda. Episode ya 9. Devota amaze kubwira Emery ko byanze bikunze umushinga bahureka, Emery yakomeje kumwinginga ndetse mwereka n'inyungu zari ziri muri uwo mushinga. Nuko Devota aza kuba kwizima, ariko Devota abwira umugabo we ati, nubwo nemeye ko uyu mushinga tuwukomeza hari ibyo ntaza kwemera. Navuga iyi nawe ko ikintu cyose gifite aho gihurira na Ineza uzakigendera kuri. N'uyu mushinga ugomba gutandukana nawo kuko mushobora kujya muhura mwitwaje ubucuruzi kandi ari ibindi bibahuje. Rwose ibyo nta kibazo numva kibirimo, ariko se uzajya ufashwa n'andi? Ngira ngo uzi ko n'ubundi akazi kanjye katari kujya kanyemerera kuboneka hano kenshi, kandi urabona ko aka kazi utakikorana wenyine. Tuzashakisha umukozi wajya udufasha, cyangwa se duhamagare n'umuntu wawe ajya amfasha. Singira ngo nta kazi arabona. Undi yamubwiye ko aza kumuhamagara akamubaza niba yakwemera kuza kubafasha. Ineza nawe ageze ku kazi umukoresha we yatunguwe no kubona nta kanya amazeyo, kandi Ineza yagaragazaga umubabaro mwinshi mu maso he. Ineza yari yamusanze mu biro bye, umukoresha we yaramubajije ati, kumbona ubangutse kandi nkaba mbona ushobora kuba utishimye, byakugendekeye bite? Ariko se muyobozi, kuki koko mwakoze biriya? Ineza, niki nakoze kitari gikwiye? Kuki mutigeze mumbwira ko Emery ari we waguze umushinga nari nakoze? Ine, rwose mbabarire kuba narabikubwiye, ariko kandi numvaga kuba yagura umushinga wakoze nta kosa ririmo. Icy'ingenzi se si uko ari kukubyarira inyungu kandi nawe bikabuko. Erega nubwo mwatandukanye ugomba kumenya ko ubuzima bwanyu butarangiriye hariya. None se mutarakundana ntabwo mwabanaga? Ntekereza ko uko mwabanaga mutarakundana ariko mwagakomeje kubana mu gihe mwatandukanye. Cyabahuzaga cyangwa cyabatanyaga niba ari urukundo nimurwirengagize, hanyuma mwikomereza ubuzima bwanyu nk'ibisanzwe. Wakoze ikosa rero, bambwiye ko nta bufasha bwanjye bakeneye kandi mbonye bashobora no guhita bawuhagarika. None se ubwo nta ngaruka byatugiraho? Undi yamubwiye ko nta ngaruka byabagiraho kuko iby'ikigo cyagombaga kubaha kiri cyabibahaye byose. Nuko Ineza ahita asaba uruhushya ngo kuko yumvaga atameze neza, nabo babitewe n'uko bamubonaga bararumuha, nuko ava aho ngaho yerekeza iwe. Ahageze yihutiye kureba muri ya valise abikamo ibyangombwa n'izindi mpapuro z'agaciro kanini, nuko akuramo yabahasha yigeze kwandikirwa na Emery kera. Yarayifashe ahita yicara aho hasi ku mukeka wari ushashaho. Iyo bahasha yarayifunguye maze akuramo urupapuro rwari rukase muri forme y'umutima, nuko atangira gusoma amagambo yari ari kuri urwo rwandiko. Yagiraga ati, niba hari igihe inyenyeri ziri mu isanzure zizahoboka zigasandara mu isi maze ntizongere kumurikira abatuye isi, urukundo ngukunda rwo ruzaba rukiriho. Niba hari igihe umubyeyi wa nyawe azanga abana b'urunuka, nanjye icyo gihe urwo ngukunda ruza rushaho gukura rugusanga. Niba hari igihe umusenyi uzahinduka umuti utuma ukunda arushaho kumera neza, nzajya ku nyanja maze umusenyi uhari wose mumarire mu nda yanjye. Niba hari igihe kizagera kugira ngo bereke umuntu ko mukunda bya nyabyo ukemera kwihekura abo wibyariye, njye nzabikora kuko urwo rubyaro rutandutira uwa rubyaye. Niba hari umuntu ugukunda kundusha, uzamenye ko atakiri umuntu usanzwe ahubwo ko ari Yesu umwe wakunze abari mu isi cyane. Nyumva akadomo rwa. Nta muntu ugukunda nk'uko ngukunda kandi uzabigerageza
ntakabuza nta mahoro nzamuha. Ndagukunda neza mukobwa utuma nishimira ubuzima. Yaremeri uwo wazonze. Ineza yasomaga ayo magambo, amarira nayo akomeza gutakara hasi. Hagati aho, Emery yari yahamagaye murumuna we amubwira ko ashaka ko azaza kuba i Kigali kugira ngo ajye amufashiriza umugore mu bucuruzi. Uwo musore yamubwiye ko nta kibazo dore ko nta n'akazi yari afite, ndetse anamubwira igihe azazira. Uwo munsi nimugoroba, Emery yabajije Devote ati: "Ese Devo, ko tumaze hafi ukwezi n'igice tubana, nta kanunu mu ndara? Wumva ari nk'ibisanzwe?" Devote yamubwiye ko amaze iminsi yumva mu mubiri we harajemo impinduka, ko bishoboka ko yaba yarasamye. Emery yarishimye cyane ndetse asaba neza ko bazajya kwa muganga kugira ngo bahinyuze neza, ariko Devota amubwira ko atari byiza ko bahita bajya kwa muganga, ngo ahubwo bagomba kubanza bakihangana. Emery yarabyumvise, ariko ibyishimo byari byamusaze. Tugarutse aho Ineza yari ari. Ruzine wa mukobwa basigaye babana yatashye nka 12 asanga Ineza yasinziriye. Apfumbase yabahasha irimo rwa rwandiko yarandikiwe na Emery, nuko aragenda aramukomanga mu buryo bwo kumukangura, undi nawe akanguka areba niba agifite yabahasha. Rosine yabajije neza iby'iyo baruwa, nuko undi aramubwira ati: "Iyi baruwa ureba nayandikiwe na Emery hashize imyaka 5 yimpaye. Rosine mwana wa mama, uyu munsi nawe n'ikibazo kitoroshye." Rosine yarabibonaga nubwo yaratiramubaza, kuko Ineza yasaga naho yananiwe cyane, kandi nta byishimo na bike byarangwaga mu isura ye ako kanya. Rosine yamubajije iby'icyo kibazo yagize, nuko undi aramubwira ati: "Mu minsi yashize nize umushinga, hanyuma umushinga uza kujya ku isoko nk'uko n'indi yakozwe bigenda. Nyuma yaho uwo mushinga waje kugurwa, ndetse uwawuguze asaba ko mu kuwutangiza nazaba mpari nkajya mwunganira. Uyu munsi rero nibwo umushinga wagombaga gutangira. Niteguye njyayo, ariko ngeze mu nzira mpamagara ya nimero y'uwo muntu, ariko mpamagaza nimero y'akazi. Uwo muntu rero yaje kunyitaba, numva ijwi ndarizi neza neza. Nkiryumva nahise numva ubwoba buntashye, mbanza gutekereza ko nibeshye, maze ndebye neza mbona ntabwo nibeshye. Nimero nahawe n'umukoresha wanjye niyo mpamagaye. Rero naje gusanga Emery impamagaye." Undi yahise avuga ko ibyo bidashoboka, ndetse asaba Ineza kujya ahimba inkuru yumva ko zishoboka. Ineza akomeje kumubwira ati: "Wenda urabyumva nk'inkuru mbimbano, ariko kuri njye ni inkuru mpamo. Umutima wanjye wongeye kumva ijwi rye, amaso yanjye yongeye kumubona, nubwo byari ibihe biteye agahinda. Nitegereje nitonze Emery, nsanga ni Emery wa nyawe, maze ndushaho kumukumbura no kumukunda. Rwose Emery ndamukunda cyane, sinzi ko nzigera mwibagirwa." Rosine agezeho abyumva nk'ukuri, ndetse aramwihanganisha. Ineza yongeye kurambura yabahasha ye, nuko yongera gusoma ya magambo yari yarandikiwe. Maze igihe yari akiyasoma yakira ubutumwa, arebye asanga bwoherejwe na Emery. "Ese ubwo butumwa buri mu iki?" Iri ni ryo herezo rya episode ya 9. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.